Chérie. Oui, chérie. Ninde mugabo wundi waje hano ndahari? Umugabo? Nta mugabo waje ahangaha. Avugisha ukuri? Ni ukuri nta mugabo waje ahangaha. Ese nimba ari ntawe? Ukaba ubizi ko ntajya nambara ino myenda cyangwa ino sengeri. Iyi myenda yavuye nasanze mu cyumba cyanjye. Ni yande? Uzi ko wari unkanze. Chérie nyine iyo myenda ni umuzunguzayi waje ahangaha. Umuzunguzayi? Yego. Noneho aje aza ari kumbwira nyine ngo tumugurire n'iki. Ndamubwira ati pe iyi myenda umugabo wanjye ntabwo yayambara. Araje arambwira ati mabuja wambabariye ukangurira n'iki. Ndavuga ati reka nyigure. Ndebye n'ukuntu ameze ndavuga ati reka mugurire bitewe n'uko wabonaga nyine ari umukene. Ndamugurira ndabibika kwa kwanga nyine kumusuzugura biraho. Ndagenda ntereka aho ngaho bisanzwe. Okay, ni byiza ko waramuguriye kubera ko yari akene. None se kuki utamuhaye amafaranga ngo namusubize n'ino myenda ye ukayimuhereza akagenda akayigurisha abandi? Siko yari kuba yimutse kabiri. Ikibazo rero yari kubona ko musuzuguye kandi yari umuntu mukuru bigaragara. Ndabyumvishe nyine wakoze iby'umusamariya mwiza, sibyo? None se izi mfunguzo zizavuye ni izande? Nyine izo mfunguzo twari twicaye hariya ku kabaraza. Noneho yaziteretse hasi nyine muri cya gihe twari turi gucirikana. Noneho arahaguruka aragenda arazisiga. Noneho nawe ndavuga ati reka nzimubikire ntazagaruka nzazimuha. Urumva nyine chérie umbabarire pe nakoze ikosa ryo kwinjiza abazungu. Nta kibazo, nta kibazo. Wakoze igikorwa cyiza, ni cy'umusamariya mwiza n'ibiki byose pe. Ariko noneho gutaha ujye umenya uburyo ufashamo. Nta kibazo. Urabizi ko hano dukeneye umujaridini ahangaha. Dukeneye umuntu wo gusigara ku rugo mu gihe tudahari cyangwa se mu gihe twaba ndahari wowe uhari akaba ahari kugira ngo umutekano wawe wubahirizwe. Kumva ushobora kumuha akazi. Urabizi amatelefone yawe nijoro chérie urataha ryari ndi mu rugo njye nyine ndibyo. Urumva ibi byaba bihagaze. Icya kabiri ubutaha naza aje wenda gufata izo mfunguzo ze naramukaje. Uzamuhe nimero zanjye tuvugane. Nzamuhe nimero zawe? Ya. Uzazimuhe yampamagare muha akazi. Nonese ni ngombwa? Ya, tugomba kubona none se namuha akazi ntamuzi ntumva ukuntu ahumeka numva nimba azi ikinyarwanda cyangwa nimba ari umuntu tugomba kuganira. Abo ubona nirirwa mpaka akazi ahangaha. Haragomba nkabayera kuri telefone baraza tukaganira tukavugana nkareba uwo muntu ameze gute. Uzamuhe telefone umpamagare tuvugane. Sibyo? Ngaho. Ni à distance none. Halo? Halo? Linda, umva nkubwire. Cyakore urakoze kumbabariza umutima. Ntago nari nzi ko ari uguteye. Tuma ngukunda nkimariramo uzi kumbesha wandyarya. Kuki watumye ibi byose biba koko? Kandi ubizi byose. Ngwiki? Umugabo wawe araje ubu nibwo ubonye ko ndi umwana, sibyo? Cyakora Linda, umva nkubwire. Nje. Halo? Halo? Mbarari zose cyatumye nguhamagara hano. Uyu mwaho ko niwe waduhuje. Sasa burya bamaze kugenda dukomeza kwa gacupa uko bisanzwe. Sinzi ukuntu twaje kwiyongoza turatahana. Ntigeze ambwira ati gihe urampaya cyangwa ikitwatanye kijamatu. Tugera mu rugo tushishimisha. None ahangare tugiye kugenda. Tukiri kumwe. None ahangare mbabwiye rero reka duca ahantu aho twari turi nijoro. Dufata kandi gacupa kamwe ubundi nigendere. Tugeze natangira ngo nashaka kunywa ari jogonyora ari maringa igira gutya cyangwa nari mbyitayo ntabwo noneho akira ngo agatiki bamuguye turuwa bare we ngo bitatu ngo ntabyo nakwemera ubwo wangiye ngo simuri mu rwego rwa bitatu ngo iki nibiki bamubwiye rero kamagare izose waduhuje yumva icyo wifuza uje nibiki bo ariko none nugasetse kweri uri kure umukobwa mwiza nkuyu aro guhabwa 3000 en plus wanamuraranye byose bivuze iki bitatu cyo kwenda kabitora mu nzira ariko wajye umuntu w'umugabo place buri munsi ngwa zose ziba ari izafo oya cyakoze ari zose wabona tsanga dukorana neza pe hari umuntu arakungaye se hakuri umukobwa bayigize umuntu wa danger kankwereke ariko ubwo nyine nanjye kuguramo kandi gacupa ahubwo nta kintu uri bumbaze ahubwo weho muhereze kandi ukora umuti nanjye ungurira kanjye umuti rwose Chira mbega maskini 5000 koko wamubonye 5000 kweli mana umva 5000 ngiye mbikoresha nguri kata guhamagara umva ye dore mu kata 5 yazo babitura he umva ese umure stock mu rugo unyishyuriye inzu mana ku 5000 nde mose ariko se ngushyurira inzu mbana nawe bimenye rero uko gahunda zimeze nawe nakubonyeho amafaranga ahubwo menya ko ariko kazi niko kakozwe nyine none nta nishe gendo ndege hako kimona abatipe bose mukababonamo bazanga cye ntago babonamo bazanga umuri zose isuku nkora kabisa natayemeye nayareka oya genda ugiye heza iki se aya genda nubwo amagazanga nugura icupa manje iki se ngibyo byatunganya gutaka mbega umugabo sireye z'abakecuru gusa ariko rizo nuko usigaye warigize aya genda genda siki sireye z'abakecuru kwareri nana kazuzi genda kanyago genda kwareri we ntabwo we muzabaza ukungana mbega yewe ukuntu nari nagukunze gusa cyo nari namukunze iyo niyo pasi wampaye umva nkubwire uriya mutipe ari kuri flag ceka namwe nimba wigize mpamvu umva ntako ntagize ubwo wasanga utamutaye umva ntako ntagize ukuntu desi nari namukunze nuko rero mbega pasi yawe ni mbi wajya unshakira abantu bazima bafite gahunda ntubizi koko. Hello? Hey. Bite wowe urinde uhamagara umugore wanjye izi saha? Kuki? Umugore wawe se? None se umugore we n'uwawe? Ariko wagiye ureka ubucucu, ndamutse gufashe urwo rurimi narukuzamo pense nkarushyira hariya bakarugotsamo brushette. Wa mujinga we. Ariko numva uvuga nabi. None muri kuvugana. Ninde se ahubwo yimbwira umuntu guhamagara isaha ninde? Abantu baguhamagara isaha saa 8:30 z'ijoro urumva ibyo bintu ari bizima. Ninde se ubonye bizima? Ni nimero kidafite izina kiravuga gusa wagira ngo utasinze, sizi ibintu kirimo ngo kirashaka ngo wowe kukuvugisha, kikuvugisha ntambi izi saha wowe. Urareba isaha ahantu amasaha ageze reba. Kose ninde umamagaye amasaha? Nyine reba nawe umbwire. Iki gihungu rero kigeze kumamagara. Dore na n'ubu kiracyahamagara. Nyine shyiraho parere. Ntago nakitaba rero. Ntago nose mwitabe mvuga niki na buri munsi aramamaga ngo nibeshye nimero. Nose ubu ni gutamamagara aya masaha. None se kuki ambwira ngo umugore wanjye ngo urashaka kumuvugisha aguti? Akubwiye umugore we? Arambwiye ngo ndamubwiye n'umugore wanjye ngo ngo so ngo umugore we ngo mpereze umugore tuvugane. Umva ibintu bigamba ari kumbwira. Ibaze. Ngiye nta nubwo muzi. Ubuse cyakiri gushaka iki? Umuzi simbona kiri kongera kuguhamagara. Kitabe ushyiraho parire. Ngiye ntago nakitaba kuko n'ubundi cyakinesha umutwe ni buri kanya kimbwira ngo nibeshye niba hari ikindi kintu usaba kubwira. Umvisha sari ibintu bizima kikubwira. Cyane. Sawa. Turyame. Ubona ko yongeye mushyiraho parire birangiye. Sheri ngiye ntago iki kintu ntago nakitaba rwose. Aya masaha ngiye nkamwitaba ntago ngiye namwita ahubwo ndahita nanayizimya. Kuko abantu batagira discipline. So ubu ngiye ntago namwitaba rwose. Ariko reka nkwereke ikintu. Ibi ngibi ni agasuzuguro, sibyo? Ni no kurengera no ku mutekano w'umuntu. Umuntu uhamagara amasaha saa 8:30 z'ijoro aba ari kugira kwica umutekano w'abantu. Ako sheri. Uretse ngewe ngiye kubwira afande kopi. Akurikirana umuntu kuva dufite nimero ziwe. Ni ibintu byoroshye cyane. Kuko ibi ngibi ni agasuzuguro kabi. Nibyo sheri, erega sheri ntagatesha umutwe. Ako sheri waba ubizi ko hari igihe abantu baba bahamagara amasaha batuma abantu batibya. Urabizi dukeneye umwana. Se nkuba ni nk'igiki cya kimubyukije iri joro. Urabona dukeneye kwibyarira ari guhamagara. Ese wabwirwa n'iki ko atari ba bantu baba baroga abantu bagatuma batabyara? Njye ntago namwitaba rwose kandi urabizi twikenera umwana. Wasanga ni n'igicuraguzi kiri kuroga umuntu. Si ubizi se ko ari abantu barara bicaye. Turyamisha. Kandi ntugire inzozi mbi. Kandi n'akana tuzakabona. Ibaze ushaka akana kanjye nawe. Ashobora ikintu cyambabaje iyi foto njyane ngagiye kunkodeshereza inzu ajyane ku gakobwa mana kakaraya nimbara akagoreke simbizi ansiga ngaho. Noneho uwo mukobwa nawe atangire ngumva uri umukobwa mwiza ibiki n'ibiki. Mu gitondo cya kare mbyuka nzaniramo abagabo none anzana igisaza kimbye nk'inshuro 200 nimba cyitwa ngo waswarate mbari wasaki mana yanjye we umva yarangiza cyangwa kikakimbwira ngo ndaguhindurira ngo buzima ndabishyira ngo fresheri. Ubwo namwani manange birambabaza. None ubwo ngubwo aho bakobwa kajya kabyuka mu gitondo kakanzanira amashuka kararanyemo n'abagabo kakanzanira amakariso kakanzanira n'amasita ya sheri tekereza ariko yarangiza kakobwa nakaraya kajya kabyuka kanzanira ubuntu bukariso manange kakanzanira usutiya amashuka araranyemo n'abagabo manange ngo mfure n'ukuri kw'Imana. Yamubwire shusho wowe wirebye neza je hamwe urwego rumwe na cya kigoryi ngo ni Dani. Erega Dani ikintu kiri aho ngaho nta giceri nta kindi kintu kivuga kimwe gusa ntari amafaranga yose kimwera n'ibyo yagiye ntago ari umuntu she. Ako buriya Dani ameze ate koko? Dani nta muntu umurimo kabisa. Wa Mungu naramwanze mana yanjye. Masora ibi ni ibiki noneho? Jyaho bigeze uri kuncanga kabisa. Ubuse Jane mwamenyanye ryari? Ibintu uri kunkora ni ibiki ko iri? Ni cyo kikuzanye. Sara ibintu uri kunkora kabisa ntago ari byo pe. Ntago ari byo. Ubucuti bwanjye nanjye sinzi ibi ni ibiki ko? Oya mbwira. Jane mwamenyaniye. Twamenyaniye kuko wamufashwa kujya kumucuruza. Mushyirira ndaya kazi yango nishana. Ngiki ngiye mumucuruza zirase. Mucuruza nyine. Arakuzi neza. Wevuga ikikuzanye. Okay, ubwo nuhuguka urambwira. Dani itonde. Tuza reka kwigira gutyo. Nubwo wumva watuza tukaza kuganira kubikuzanye utuze. Nawe nutangira kwikaraga gutyo, niba utangiye kwisaza kuko uzanganye na shari wanjye Jenny, genda. Ni wowe unkeneye. Icyo se bimbwiye iki? Ikiza kiza kiba kizima cyane. Ahubwo se ngubwo uje gutatu tutaramamagaye. Ahubwo se akora kunda ari rwa telefone wagiye guterwa ngura mu cyumba cyanjye. N'ubu gukora imana yawe. Sibwo aza. Ubundi aje mu cyumba cyawe. Ahubwo wasanga kimwe gikerakera hano ndakizi kandi ngenda rumenyereye ruriya mugore. Nakumera neza umunaniro naje naniwe cyane sinabona uburyo ntembera sinabona uburyo nza kubareba ariko nakumva nanjye nafashe iya mbere nza kukwirebera kuko byari bikwiye ko tubonana harashize iminsi. Nizere ko namwe mwari turi aho tumeze neza biragenda usibye ko atari neza cyane ubona ko ibintu by'ubukungu bisa n'ibyasubiye ni hose niko bimeze ni hose kandi ko nkeka yuko ntabwo bizaguma gutya kuko ubukene buriho ntabwo buzakomeza kandi nibunakomeza ubwo niko isi izaba ibaye kubaho nawe ntukansetse rwose uretse ubukene bw'isi bwawe ubwacu urumva ibyo bintu bishoboka sinzi n'icyo twakora buriya ko kugira ngo umuntu akomeze gukora muri ubu buryo amafaranga yarabuze turimo turashakisha inzira zose reka da ikibazo kirimo gikomeye ni uko aba bakiriya bacu twari tumaze igihe dukorana nabo nabo urabazanira imari ntibashobore kukwishyura uko bikwiriye sinzi niba twashaka ubundi buryo bwo guhindura imikorere. Oya mbona utari uburyo bwo guhindura imikorere ahubwo urabizi ko mu bucuruzi habaho koroherana ngo nimba batsinze kwishyura cyangwa bari kwishyura nabi si uko bayabuze ahubwo n'abandi bantu baza kubagura nabo ntabwo baba bayazanye kuri ibyo rero nk'uko natwe urabona hari mu Barabu natwe baratworohera natwe tugomba kuborohera ariko niko bigenda ya tugomba kuborohera ya iminsi iri kubishaka tugomba kubaho ariko nyine umenye ko n'ahandi niko bimera ya niko bimera.